So Far Away. Filime yacu ni uku twashe kuyisoza. Iyi ni episode ya 37 tuba tumaze kuba twacekinga. Gusa by'agateganyo turimo turatekereza ko uyu mugabo ngo ni Morgan, nyuma y'uko MK ava mu nzara za Diamond, bamaze guhangana, nyamara urugamba rw'ubutitsa rwari rumaze kuba rwatangira. MK abona ko arimo kujenjekera uyu mugabo ngo ni Morgan, ukomeje kuba yakwitwara nabi mu buryo ubwo ari bwo bwose, hanyuma aza kuba yamuteza government. Icyakoze tugiye kugaruka birambuye kuri game zimwe na zimwe zirimo kugenda zigaragara hagati ya Diamond, Tiger na Morgan, ndetse na mukase wa MK Tsindagira n'abandi bose bafatanyije ubugambanyi. Ni nyuma y'uko uwo tuzi nka MK akomeza kuba yakwibohora mu buryo runaka, yigarurira ibyo yari yaratakaje byose, hanyuma uwo tuzi nka Diamond akazana igitekerezo kuri Tiger cyo kuba basanga MK, hanyuma bakamusaba ko bafatanya bagakorera amafaranga menshi nk'uko basanzwe bakora akazi kabo. Gusa baza gusanga MK ari umuntu utoroshye, ufite ikinyabupfura, ndetse utarya ruswa cyangwa se ngo abashe kuba yanyura mu nzira we atahisemo. Ibi byose bibayeho nyuma y'uko yirukankana ku mugaragaro uwitwa ko wese ari umugambanyi wagerageje kuba yamwicira ubuzima cyangwa se yamuhagarikira ubukungu cyangwa se ahazaza he muri rusange, nyuma y'uko arokoka urupfu akaza kurwarira kwa Kamariza, nyina wa Diane. Muri rusange yakomeje kurwana intambara y'ubutita kugeza ubwo Morgan yavuyaga mu mahanga, hanyuma nawe akaza kumworohera, bikaba ibindi bindi. Nyuma yo kwirukanwa rero nibwo aho biyemeje kuba bakwishyira hamwe mu buryo bwo kugira ngo baneshe cyangwa se bahangane na MK. Ntibakamenye ko MK nawe ari umuhanga w'inararibonye. Nyuma yo kwegeranya ibimenyetso bigaragaza abantu bose bagiye bamwitambika mu buzima, igihe kirageze kugira ngo bajyanwe mu butabera ndetse batangire guhigwa bukware, ari nayo mpamvu muri kugenda mubona amashusho atandukanye turimo kugenda twibanda kuri Morgan ari mu maboko ya polisi. Gusa nanone icyo ugomba kugarukaho ni kimwe, nuko nyuma y'ibi ngibi MK agiye kubika mu bwoba abo bagabo, ndetse bumwe buteye ubwoba cyane, bitewe nuko imyiyerekano cyangwa se imyiyereko yari imaze kuba yatangira gushutingwa, filime yacu ihita ihagarara. Ese uratekereza iki ku kindi kintu kihereranye n'urukundo MK ahanganye narwo rw'abakobwa barimo kuba bagerageza kumushakisha cyane, ariko we bitewe na stress cyangwa se ibibazo yihanganiye nabyo, akaba inkundo arimo kugenda azihunza, akabona nubwo yagiye atanga promesse kuri Diane amubwira ko akababaro afite uyu munsi kagiye kurangira? Reka tugaruke ku kantu k'ingenzi kaje kugaragara muri episode ya 36 muri rusange.